ariko ikibazo mfite urumva kuzenguruka isi yose ngomba kubanza Claude hari igihe umuntu aba afite ikibazo ubu Claude afite mutuntu tubiri tuvanze imbaraga zo kubaka ingozi gasenyuka bafite imandwa 14 yitwa rurinda ubwo nanjye niyo yambayeho wowe ufite wo nkunjo ikintu cya mbere ukunda mu mwuka ugakunda no mu mubiri hanyuma byarangiza rero bikivangavanga niyo mpamvu Imana ikuretse ubungubu niyo mpamvu Imana ubungubu itari yagufungura neza igitangaza cyawe Impanuro TV maze kumenya ko ntareba narizengera mu mwaka wa kane nibwo natangiye kugenda mbona ko harimo haze mu bihu byibanye rero mpita ntegura imishinga ibiri izamfasha mu buzima udufaranga duke nari mfite mpita nteguramo umushinga wo guhotora n'umushinga wo kwiba ntegura abahungu 8 bazajya batera gatarina ntego n'abandi bahungu 8 bazajya bahotora mbagurira ibikoresho gukata ijosi gukata amabere gukata amagu ibirenge hanyuma narangiza nyine nkabicuruza no kureza amaraso kandi mo nshaka isoko kandi nari maze kuribona aha i Tanzania kubarobyi b'imitwe kubarobyi baroyo amasangara n'ibindi bintu n'ingona kugira ngo bakoreshe ya mitwe bayirobeka Impanuro TV ni imandwa 18 imandwa ya nyuma yitwa kibungo imandwa 2 binego na nyirasafari ya 16 ni imandwa yukuze rero nyirasafari ibura yafasha abanyarwanda cyane kwitwa impunzi guhora bazere bava mu hugo bajya mu bindi bakaba bakarira amaguru ni imandwa ya nyirasafari yabaga yabokamye hanyuma binego akorana n'irindi shami nanone ry'imandwa ya mbere bigendana yitwa rukarabankaba bura nituba abantu batwitinda bakazivanamo kugera aho yageze aho none usanga abantu bageze naho barungura bangina na basi iyo mandwa rero igira igise igira umuvumo kugera ku gisekuru cy'igihumbi bavuka mu gisekuru gifite mandwa yitwa rutindangeze rutindangeze uwo ngo rero arahangara ukumva tutse na perezida kuko ya mandwa yamaze kumwuzura abari sharije cyane ku buryo abameze nk'ikihebe yanagujyana kurya Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe mwese rero mbasuhuze cyane kandi mbashimire mbayikaze mbabwira ngo mukomeze kugubwa neza ibihe byiza ndetse amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mu byo mukora byose nishimire cyane ko uyu munsi mufashe uyu mwanya kugira ngo mudukurikire nshimire kandi abashyitsi uyu munsi twakiriye ku Mpanuro TV Pastor Claude namwita umushyitsi ariko hari umushyitsi uri kumwe ahangaha muraje mumenye ngire ngo abenshi cyane mushobora kuba mwaramwumvaga cyangwa se hari ukuntu mu muzi uyu munsi twongeye kugira amahirwe kuba turi kumwe nawe by'umwihariko ndaje tubanze tumwakire by'umwihariko ariko Claude ndamuha aka kanya kugira ngo se kutwakirira umushyitsi mu buryo bwo kugira ngo tuze kuganira tuziranye ariko nkubwire ngo ukomeze kugubwa neza iyi ngiyi ni Impanuro TV nkubwire ngo mukore subscribe ndi adepasse kwizera shimira abantu bose badukurikira ari mu mpande z'isi cyane bagaduha n'ibitekerezo mu buryo bugiye butandukanye nongera kunenga abantu batanga ibitekerezo bisenya abantu aho kugira ngo bubake abantu mu buryo runaka ntabwo tubikora kugira ngo dusenye abantu tubikora kugira ngo tuje kugenda twubaka societe rero kandi ntabwo societe ribakwa n'ibitutsi kandi ahanini cyane ngire ngo biba byumvikanye rero mbabwire ngo tujye kubana kandi uyu munsi ntugende udatanze igitekerezo ku kiganiro cy'uyu munsi kuko kigiye kuba cyihariye bitandukanye n'ibya mbere Pastor Claude rero mbere ya byose reka maze gusuhuze kugira ngo uze kudufasha kwakira umushyitsi na cyane cyane ko byose bigiye kubera ahangaha ni wowe uraza kudufasha kubiyobora Yesu ashimwe cyane Yesu ahimbazwe urakoze cyane pasi fike Imana iguhe umugisha amen kandi nsuhuze inshuti z'umusaraba bakunzi b'Impanuro TV kubitekerezo byanyu mutanga ni byiza harimo ibyiza harimo nibibi rero gitanga igitekerezo cyiza uvuga uti byagenda gutya byagenda gutyo utaha bizagende gutya kurutuko gutukana ntabwo ari umuco w'abanyarwanda kandi ubwo ari n'umuco wa Gikristo si n'umuco wa Kiisilamu si wa Gatolika si w'abarukore si w'abaki na shitani ntabwo ashobora gutukana gutyo rero ni byiza ko tugira ahubwo gatanga icyerezo ukavuga uti aha byari kugenda gutya byari kugenda gutya utabizagende gutya ibyo rero nibyo bintu byiza kandi bifasha ariko ku Impanuro TV reka tuvuge ngo muri abantu b'Imana muhabwe umugisha Imana ibahe umugisha muri byose isi yose muri rusange ntabwo mvuze ngo Rwanda Uganda cyangwa reka mvuge ngo Rwanda Uganda Burundi Congo Kenya Tanzania East Africa yose Afrika yose Europe Canada America Australia Asia mwese turasuhuje mu izina rya Yesu amen pasi rero turi kumwe n'umusaza
numusaza nagendanye nawe ibihe birebire cyane ndishimye kuba mpuye nawe numusaza twazengurukaga igihugu cya Tanzania Mwanza Arusha Dar es Salaam Tabora Bukoba Bukoba ubwo ni mu ntara ya Kagera za Karagwa aho ngaho hose tujya za Kigoma muri Tanzania Nairobi Ubugande bwose I Burundi tujyana za Bukavu za Goma na Bishop Gater tuvuga imana hanyuma ubu rero ndagira ngo mbwire abantu hari ntuze navuze ngo giye buri cyumwe ruhaza gashya ubu rero haje gashya ndi kumwe na Bishop Gater kukiri jo naraye ndose na poso gitwaza amesha umugisha nemera poso gitwaza mu bya yahuri hose ku isi yose turagusuhuje wubakwe aposo gitwaza Zayoni Temple Celebration Center hanyuma uyitwa Bishop Gater reka yivuge nta mugabo uvuga uwundi Imani wahumu. Yesa shimwe Bishop. Amin, amin. Itukishima kukwachira. Murakoze cyane. Uramubona mwaragendanye ahantu henshi cyane by'umwihariko nabisigiyemo nawe. Uramuzi. Ndamuzi cyane. Tumaranye imyaka myinshi dukora umurimo w'Imana. Hirya no hino. Hirya no hino mu bihugu byose byo hirya no hino ndetse n'ahandi wacu cyane. Rero ngira ngo amazina yanjye yo yayavuze ndi umushumba. Nkora mu itorero ryitwa Methodiste Uni ntuyikabarondo bitandukanye ne Methodiste Libre Rwanda Methodiste Libre na Methodiste Uni biratandukanye nyine imwe ni Libre indi ni Uni ariko ntekereza ko ryashe ryo yabanje imbere nubwo ryageze mu Rwanda nyuma ariko ryabanje imbere kuko Eglise Mère iba muri Amerika no kuvuga rero turashima Imana rero kuba turi hano ndi umukozi w'Imana umaze imyaka 31 ukorera Imana hanyuma amaso yanjye y'umubiri ntabona kandi ngo nshaka kureba ni nayo mpamvu wambaye rinete ntagariyo mpamvu nambaye rinete kuko ntagateye ishozi rinete nyine ndazambaye kuko ndo musirimu rero Imana ibahe umusha cyane kandi na mfite umudamu mwiza w'inzobe kuko nge ndirabura ubundi wambaye inzobe ubundi wirabura biba saba kushaka umudamu w'inzobe ndabwira abantu benshi iyo wirabura ushaka umudamu w'inzobe umudamu wirabura agashaka umugabo w'inzobe abazambona kuri profile yanjye bazabona ukuntu tumeze umwe turi nka baro baro umukara n'umuhondo ese niyo mpamvu Master Claude urukundo amaze iminsi rumuvugaho wararwumvise yego naragumvise yahisemo kuriya nawe yakoze nka gutyo yafashe ndababwira njyewe n'ubundi abantu bose nkunze kubwira mbabwira yuko nyine mbo ntabwo umuntu yakwiruka nawe yashatse ariko utari washaka yirabura azashaka inzobe ariko pasi yaravuze ko ni n'umugabo mwiza oya afite fiance yaravuze ko ni umugabo mwiza nukuri kandi nawe ni umukobwa mwiza Imana yimuha umugisha cyane rero buriya kugira amaso areba nabyo hari aho bigira akabazo ubu gihe hari icyo mbaruje kuko sindeba iyo numva umuntu yivugira mba numva ari umuntu nyine imico ye ikaza kumbangamira cyangwa ikanezeza ariko cyane cyane ntabwo ngiye bijya menya ngo uyu ni mubi cyane ariko njyewe nzi gutoranya abantu beza n'umuhungu kuko babereje umubone nashatse bakunda kuza kumbwira abahungu bati amayeri wakoresheje ibanga wakoresheje niriye natwe tubwire dutoranyirize kwanze kandi n'ubundi ndabizi neza ko hari abantu benshi bafite ikibazo cyo gutoranya ariko ndahari kuko nayo ni impano yanjye nayo ni impano mfite rero abahungu batanu nibo nabyaye b'abakinnyi b'umupira kandi bakijijwe abahungu banjye bose ni abakinnyi nasabye Imana abahungu batanu hanyuma irabama uwanyuma yitwa Sefini Sefini nyine wizi yitwa Gatako Bill Gates kuko weza aba umucuruzi Bill Gates yitwa Mucyo Pasteur kuko azaba Pasteur wa kabiri yitwa Icyizere Zaburi biva ngo ni igihimbari cyo twari tutangiye kuryoherwa n'urugo kuko twashakanye turi abatindi hanyuma wa kane yitwa Mwizerwa Shimeyi ni umurwanyi ariko akaba n'umukinnyi wa kane yitwa Ndayishimiye ngo nari maze kuvanga ibintu ndabona bigiye gutungana hanyuma mwitirira Jean Pierre kuko ni kwa nanjye niko nitwa wa gatanu yitwa Gatako Bill Gates Bill Gates Sefini niko yitwa umuryango mwiza cyane bariho bameze neza barakishijwe kandi ikindi cya kabiri ntabwo njya numva mfite isoni zo kuvuga ko
ndo umukozi w'Imana. Eh, kirero ni cyiza cyane. Claude rero turakoranye cyane. Eh, andusha gusakuza ariko aranyubaha. Kae ndanye ndamukunda ku buryo budasanzwe. Eh. Oya. Aha tuba turi muri technique hano. Bo sayere Imana bahumushyangira ngimyiro ndarangira mike niyo. Eh, ubuzima nabaye muri gwe ni bwinshi. Maze kumenya ko ntareba. Wavuze wisanga cyangwa narizengera mu mwaka wa kane nibwo natangiye kugenda mbona ko harimo haze mu bihu ni mu mwaka wa gatanu wa gatandatu no wa karindwi no wa munani nje batangiye reforme ariko mbyiga byose ntasoma kumanywa mbasha kugenda ku muguru wa bukaburanyiranye bigeza aho rero biribana neza byibanye rero mpita ntegura imishinga ibiri izamfasha mu buzima dufaranga duke nari mfite mpita nteguramo umushinga wo guhotora n'umushinga wo kwiba ntegura abahungu munani bazaje batera gatarina ntego nabandi bahungu munane bazaje bahotora mbagurira ibikoresho guhotora ibi byo gukata ijosi gukata amabere gukata ibirenge hanyuma narangiza nyine nkabicuruza no kureza amaraso waloga mu Rwanda nari ndi kabarundo aho bita rugazi hasi mu giturage kandi mo nshaka isoko kandi nari maze kuribona i Tanzania ku barobyi baroyo amasangara nibindi bintu n'ingona kugyango bakoresha imitwe bayirobesha sangara ni samake zitwe sangara zira ziba Tanzania nuko bari nari nabitangiye hanyuma ngira amahirwe nijoro rimwe Imana impamagara nta najya guhotora na rimwe ariko kwibyo rimaze gutera gatari na nk'eshatu icyo cyemezo kugira ngo kikuzemo wumve ko ari ugomba gukora kwambura abantu ubuzima ibice by'umubiri nka gutyo kugira ngo bashe kujya mu bucuruzi bw'ibyo bintu by'ibice by'imibiri y'abantu kutabona kwanje ni inama wigiriye ubwawe cyangwa ni inama nigiriye je ubwanje ariko ngenda buhoro buhoro negira bamwe mu bantu babikoraga bavuga ko babikora mbagisha inama kandi uko nsanga barabikora hanyuma yo nange ndabitegura bampa n'inzira bampa n'uburyo bambwira n'isoko ariko nakijijwe ijoro rimwe ry'Imana yansanze nta muntu wambwirije irasanga irambwira ati stop aho gatari nazo rimaze gutera nk'eshatu ngira mu gihe warane bagase bishop gatari no nakoreshaga abantu ndabatoza mbaha amabwiriza turayandika turasinyira kuza yatatira nyine tuzatumukubitira cyangwa tukabariwe tugurisha hanyuma rero uzajya urenga ku mabwiriza cy'amasezerano mwahanye niwe muzajya mutanga ibice dushobora kumwica tukamutanga cyangwa se tugashaka izindi nzira tukamufunga ni ukuvuga rero niyo mabwiriza nari ntangiye hanyuma rero Imana irampamagara irampamagara nijoro iranyihamagarira ndabyuka ndabirekana nifite n'akabari gatoya mfitemo abantu bancururiza hanyuma mpita mbivamo ndabireka ubwo nibwo buhamya bwanjye buto we nazabuha cyane ku Mpanuro TV ni ngira igihe cyo gutanga ubuhamya uyu munsi ndashaka gutanga ikiganiro kitari mu buhamya bwinshi amen ariko nitwanasenze hagato oya twari turimo kwivuga nitwatangira kwatura turavuga kwasama dutangiye kumva kwari kuganira kugira ngo by'umwihari ko n'abantu bakurikiye Mpanuro TV cyane bagizamere guhura na Bishop Gatera by'umwihariko bakaba bari kumwe na Pastor Claude banamenyereye inshuti yawo na cyane cyane bubahwe uyu mwanya rero by'umwihariko umeze neza urakomeye imyaka ibaye ingahe ubundi mu byukuri utabonesha amaso y'umubiri ndumva ngira ngo ufite imyaka 55 navutse muri 66 hanyuma mu myaka 17 ya mbere urumva isigaye ni myinshi rero ishize ni myinshi kuko natangiye gukora ivuga butumwa ntabona byarakoroheye byaranyoroheye kuko ngewe nahise niyakira numva nta kibazo mfite kinini kuko numva byabaye hanyuma ingorane zagiye zibaho cyane nuko nabaga mu biterane n'abandi bo mbwiriza nkumva induru bakambwira ngo abantu barimo barakumuka abantu bakareba abantu bagakira abantu bagakizwa noneho nge ngasigara ntabona hari umunsi umwe nasenze umwana wari wumbye amaso neza arapasuka arareba najyanye na madamu yajyaga yumva inkuru yirirwa rirabwira Imana ati kuki umugabo wanjye atarebye bamunyuzemo kuki bizageze gutya na gutya rirwa mukorakora mu misatsi agira imisatsi myiza yirende mubwira gikobwa humura urabona urasa neza bajya ngo ndebe ibiki kunkwambika neza ndamuhendahenda ndamuhanagura aratuza hanyuma ubundi nyine gyewe nigumira gutyo rega ndebye ntago mwankira hari impamvu buri bari barabikoze uko nabikoreye amasengesho menshi ndindandwara igifu ngeza ngo ndiyakira ngira ngo ndebe ngeze aho rero mbivamo ndavuga ngo kureba simbishaka na rimwe ariko hari umunsi ndi mumbwiriza mu rusengero ngiye kubona mbona amaso arapasutse nk'iminota itanu ndareba bambaye udutenge tw'amabara bambaye amashati batebeje bambaye ipantaro y'imikara inkweto zitukura b'inzobe abafite amatama ahubanye abafite amatama manini bose ndababona hanyuma mu minota itanu ishize ndongera po
muri mirongo jerekura kwa muri 2012 imana yaguhaye iminota 5 yo kongera ku ndimbo nigisha mu rusengero niyo mpamvu rero ntacyo bimbwiye kuko buriya iyo winjiye mu kintu utazi impamvu cyaje ukajya guhangana nacyo bigutera ipfunwe kuko giye cyambere uvuze ngo gatera ngo ntareba disi ngo dorarindagiye nta kibazo uvuze ngo nibi ntacyo bimbwiye uko ari n'igihe ubivuga gutyo mukanya gato ukabona hari cyo nkurusha mu buryo bw'umwuka n'umubiri sawe bari bamushereka dutangire Mana urakoze ndagushimiye mu izina rya Yesu ugize neza kuko nongiye kuba hangaha kuri channel y'abane data ndatuye imbaraga zawe zibane natwe haleluya umwuka wera ashorera ibintu tugiye kuvugana ibiganiro byose tugiye kuganira binyanyagire Yesu uri mugari uri munini tugiye kuvuga gukomera kwawe n'imbaraga zawe kandi hari uburyo abantu benshi badasobanukiwe abantu benshi batumva abantu benshi badahitamo ariko turasenze ngo uyu mwanya mwiza muri iki kiganiro abantu bagira amahitamo kandi imbaraga z'ibiganiro tugiye kuganira zikangura imitima y'abantu kuko hari ahantu abantu bari batari basobanukirwa bahangana n'ibintu batari bamenya ariko turasenze ngo ubwiza bwawe bane nabo urakoze rero umwanya muto tugiye kuba hangaha turasenze ngo wagure ibitekerezo byacu ari Claude ndamusabiye ari udu kamera ndamusabiye ari nyiricano ndamusabiye pasi ndikubwiza ubwiza bwawe bane natwe mwami turagushimiye uganze kandi utegeke mu izina rya Yesu Kristo mwami n'umukiza wacu haleluya amen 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 yitwa Bishop Gatera Jean Pierre ariko we nuguheye rero yenda nkawe mwabanye umwihariko wa Bishop Gatera umwihariko we nabanye nawe no gutinyuka mu ngendo nabanye nawe ndamuzi Bishop Gatera umwihariko we afite ibyi afite uburyo asobanura imandwa kuko kera hari mandwa za sogokuru mandwa za sogokuruza mandwa za nyogokuru mandwa uzandindira abana banje ndabakweretse hakoreshwa inzoga hakoreshwa inzoga y'urwagwa ikigage ibibindi biteretse uducuma twurwa utuntu nkutwo rero umwihariko we yatangiye gusobanura izo ngizo izo mandwa ubu nawe ashobora kukubwira akakubwira imandwa ufite ikugenda yariyo ubu nawe yayikubwira Unanje ni cyaha ndabwo ndimubwire we numukoze rugo. Ntabwo nayimubwira kuri cyano hano. Ntabwo nayimubwira cyane. Bishop Gatera rero ngire ngo no afite gutinyuka. Muri uko gutinyuka kandi ni wa muntu ufite ikintu kitwa deliverance mu buryo buri ntuze kandi agira amagambo deliverance wundi mu kinyarwanda ubundi ni kubohoka kuko Gatera atangiye kuvugisha umudamu wariwe wese cyangwa umukobwa wabuze urushako ako kanya direct immediately yahita yumva hari imbaraga zirimo ziramuzamo zimuzamo kubwijwe rya Gatera n'ubu giye kuzareba message uri mureme message ziriboze muri ntuze mu kiganiro pano abantu batarongorwa cyangwa batarongora bafite imbaraga zo kubaka ingo zigasenyuka bafite imandwa 14 yitwa Rurinda Rurinda rwa Ruringa bajya bacuranga mu ntanga se batunze ubwo nanjye niyo yambayeho inde none Pastor Claude uko nawe gitubuze kane divorce ya Claude we no muhamagara okay sawa imana ibahumisha cyane rero no kuvuga ngo imyuka hari ukuntu imana na satani baganiraga kuri Yobu imana ikamurata satani akamugaya kavate hari impamvu yo bameze gutya gutya ni kuvuga rero hari igihe imana irebe igashaka umuntu hanyuma yarangiza ikamuteza ikintu kiri butume ayigarukira iyo amaze kwigarukira rero birasaba ngo iyo igira gahunda yateguye ku buryo wa muntu mu minsi runaka nimara kubona imufatishije neza izafungura amarembo ye ariko ikibazo gihari hari igihe umuntu aba afite ikibazo ubukoroda afite mu tuntu tubiri tuvanze tuvanzemo urumva we agira tumeze dute wowe ugira ibintu bibiri ikintu kintu cy'ambere ukunda mu mwuka ugakunda no mu mubiri nkunda mu mwuka ugakunda no mu mubiri hanyuma byarangiza rero bikivangavanga niyo mpamvu Imana ikuretse ubu ngubu rero bibari ubu ngubu bitari yagufungura neza igitangaza cyawe ubwo ni imana no mu mubiri bishatse kuvuga ngo bishaka kuvuga ngo ari ahantu habira rafatana gafatana abashaka kugira ngo mu mwuka Imana igira ikimwereka wenda ku mugore yajya gutya akagira ingorane akabonye ikikobwa cyangwa ikidamu akaba aragikunze noneho za mbaraga rero zikajya gutya zikaza kuko ya mandwa irimo nkeya ikaza ikajya gutya ikaba ibifunzeho gatoya ya 14
hanyuma rero ni imana nayo kavuga ati umuhungu ndabona agishaka kureba n'umbwenge bwe kandi azi byamubayeho kera reka rongere mbikubita bimuve ikamuzana umutima wo kongera kubenga ariko ubundi bizakunda vuba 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 ariko ntaturo mfite ngo ruva ko ariko ntaturo mfite ntaturo ntaturo Achirituro mwizina rya Yesu. Na byakiriye mwizina rya Yesu. Aya nama ahubwo mpesha umugisha mpesha n'amburi kiganza hejo aho ngaho. Umugisha w'Imana ukureho cyane mwizina. Amen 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 vuba. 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 Ndeka dukomeze. Korona kwakirengaho dushire muri gahunda yeze neza. Twase gusenga twasenze. Hari igihe ndagira ngo tugende ku ijambo rivuga ngo tugiye kugenda ku ijambo Eliya rivuga ngo amaboko amwe nakurekura ayandi azagufata aho nagira ngo Bishop Gatera tubigendane amaboko amwe nakurekura ni gute amaboko amwe yakurekura ayandi akagufata Bishop wabyumvise mu yandi magambo Eliya amaze guhanura imyaka 3 n'amezi 6 kimvura ihagarara yahise yerekeza ku kagezi ka Kereti urumva no kuvuga ngo yaragiye mu buhungiro ageze ku kagezi ka Kereti ibikona biramugaburira bimaze kumugaburira hanyuma kakagezi nako karakama ahoro niho nzanye intego y'ijambo ivuga ngo amaboko amwe nakurekura ayandi azagufata akagezi gakamye Imana imwohereza Isarifati mu gihugu cy'Abasidoni hanyuma asangayo umupfakazi atoragura udukwi muri utudukwi atoraguraga yari kumwe n'umwana we kandi yaramufite ari we wenyine nta mugabo yagiraga yari mbese yariryaga akimara aha rero niho shaka kujya ngo mbwire umuntu wese utegereza Impanuro TV hari ijambo hari igihe umuntu yibwira akagufite kuburenganzira bwose akavuga ati noneho ndakuretse va ariko Imana ikazana yandi maboko agufata ndagira ngo rombwire umuntu ngo hari amaboko y'Imana Imana imanuye ku buzima bwa buri muntu wese Bishop Gatera ahantu ndagira ngo twagenda nimo ijambo n'uko rimeze erega buriya abantu bagoba ba Eliya ba Mose ba Abraham bandi bari inyigisho bari inyigisho bari amapankarte bari inyigisho bari ntabwo ari abantu babayeho penzi tatola kuta nange byo se sindi isomo nange ubwange niyo ntasoma bibiliya ushobora kundeba ukavuga ngo Imana irakora cyangwa shitana arakora kuko ni ibintu bibiri iyi Imana itarimo gukora hari ibintu bine ikintu cya mbere hari imbaraga y'Imana hakaba imbaraga ya Satani hakaba imbaraga y'ubwenge n'imbaraga y'amafaranga nibyo bintu bine bifashise urabyumva neza byaba bikora nabi byabikora neza imbaraga y'Imana imbaraga ya Satani n'imbaraga y'amafaranga n'imbaraga y'ubwenge n'imbaraga y'amafaranga nuvuga ngo ibintu ni bine ni bine bifashise imbaraga y'Imana imbaraga y'ubwe imbaraga y'Imana imbaraga ya Satani y'amafaranga ni y'ubwenge eh ni y'ubwenge aha iyo ni impano y'ubwenge noneho rero Eliya Eliya buriya mu mwuka yararimo ariko mu mubiri yari afite igitero kitwa inzara uranyumva neza ufite kimwe ariko hari n'ikindi kintu kikuri inyuma ukaba ufite ikikurwanya ufite icyo urimo warangiza ukagira n'ikindi kikurwanya hanyuma rero ukuntu Imana iteye irabibarasinga ntabwo umuntu ashobora kuba afite inzara afite umwuka ngo wa mwuka we wuzuye wa mwuka ugenda ucibwa intege na yanzara hagomba kuba ikigeragezo gituma wemera Imana ijana ku ijana ariko ntabwo gitini ntabwo gihoramo kuko niba umuntu ari muri training hariya wenda barimo kumutegura kuba umwarimu cyangwa kuba umusirikare cyangwa kuba umupolisi cyangwa kuba undi muntu cyangwa kuba umushoferi yes bikarangira iyo ikintu kirengeje amezi 6 urugambo rurengeje amezi 6 kera uba ufite imbaraga zigukontrola za karande ufite ahandi hantu wabohewe haba hari undi mugozi ukeneye gucibwa uriho muranyumva neza haba hari undi mugozi ukeneye gucibwa tuvuge ubundi urugero iyo umuntu afite imyaka 20 urumva kuva mu myaka ya 20 umuntu ayigize yaba umuhungu yaba umukobwa amaze kugira icyo bita responsabilité na priorité na démocratie nuko abafite abamaze kuba umuntu ugomba guhita yisanzura kubera iki yego ngo ni priorité 80% aba uwe ubwe atangiye kwifatira ibyemezo kuko abatangiye kugira icyo bita icyerekezo cy'ubuzima cyakerekezo cy'ubuzima rero iyo ugitangiye nibwo umenya ko hari imbaraga ziri mu gisekuru kiwanyu nibwo umenya ko hari imbaraga wagonganiye nazo mu ishuri niyo mpamvu umenya ko hari imbaraga wagonganiye nazo mu gace kuko buri gace kose gafite imbaraga igakontorora buri gace kose ni ukuvuga rero umuntu niyo mpamvu umuntu agira gutya akagira niyo mpamvu Mose yavuze amagambo akomeye mu 34:14 haravuze ngo umuntu wese ugiye mu babazwe
umaze imyaka 20 avutse cyangwa isaga najya gutangira ubuzima bwo mu mana amaze gutandukana n'imiryango ye kugira ngo yinjire mu buzima bwe bwite ajya kugenda ashaka umutambya atanga ituro rya turo rikora imirimo itandatu icyambere rirakuvana muri hypothèque ndagucungura rikuvana mu bugwate bwa zambara gutazi z'ibyo wakoreweho icyakabiri rikubera urwibutso yego icyagatatu rikubera impongano icyakane rigukuraho urubanza icyagatanu rihosha uburakari icyagatatu rikaguhumanura ranyumva neza kuva 33:16 abami ba 2:12:17 imigani 21:14 mariko 1:44 abo magambo mvuze bose ni haryo bintu bitandatu kabisa bikontrola umuntu nuko uvuga rero ngo niyo mpamvu abantu barakizwa bagatunga Kristo none ukibaza ngo ni gute ntunga Kristo nkakomeza guhangana na zambaraga nuko ubu utunze Kristo w'inyuguti iyo utunze Kristo w'ijambo ijambo ry'Imana rikubera itara rimurika mu nzira zawe noneho muri za muri ryatara ugenda ugongana n'ibikuta yego kuko itangiye inzira ubutangiye ikibazo niyo mpamvu buri muntu wakoze imodoka yakoze amatara kuko azi ko bushobora kukwiriraho niyo mpamvu yakoze feri kwazi kushobora kugera ahamanuka niyo mpamvu yakoze vitesse bashobora kugera ahazamuka niyo mpamvu yakoze honi kwazi ko hari ibintu byagutangira mu nzira ukabwira ngo mwigire ndi mujye nagenda niyo mpamvu rero ubona ko iyo umuntu atangiye agakiza abatangiye urugendo izo ni pieces z'Imana none ubwo urugendo rurero rero nibwo ugenda umenye imbaraga zikugose ukagenda ushaka abakozi b'Imana niyo mpamvu birivuga mu kanwa muri maraki bice 2:7 ngo mu kanwa k'abatambyi havuga ngo kuko akanwa k'abatambyi kavuga iby'ubwenge ngo kandi rubanda rugashaka amategeko kuri abo bantu kuko ari intumwa z'Imana tugomba kugira ahantu twicara yego kugira ngo twakire abantu batubwire ibibagoye noneho dutangire kumenya ngo niki iyo unganirije 5 yego urumva pasiro ryumva neza iyo unganirije 5 mitamenye imbaraga igukontrola icyambere ngutega amatwi Imana yarambwiye ngo unyesenga buhoro kamasege cyanjye n'ubutware ahubwo nge numva cyane uko nkumva niko ushobora kugenda ushwanyagure usenge buhoro ariko numve cyane ariko umve cyane niyo mpamvu giye nkunda kubwiriza nkanatanga n'umwanya abantu bakambaza kuko nk'iri somo ryo kumuna imbaraga z'imyuka mibi zimucikaho n'igihe iminsi 3 cyangwa 7 mu giterane kuko hejuru y'ubuzima bw'umuntu wese hari intambara y'amasezerano n'umuvumo byose biramushaka yego umuntu n'ibiryo bihiye umuntu ashakwa na byose bijya kurode umuntu ashakwa n'Imana umuntu ashakwa na Satani umuntu ashakwa n'igihugu umuntu ashakwa n'umuryango umuntu ashakwa n'indwara umuntu ashakwa n'inzara umuntu ashakwa ni ibintu byose biragushaka amanywa aragushaka ejo n'ubushaka hanyuma Bishop Gatera hari urabona twageze kuri Eliya Eliya hari amaboko yaramaze kumurekura yagaburirwaga n'Imana yagaburirwaga n'ibikona kugeza ka Kereti agatungwa akanywa amazi ya Kereti Kereti rakama imaze gukama yerekeye Isarifati mu Basidoni nibwo yasanze yuriya mupfakazi aramubwira ati madamu waramutse uramahoro y'Imana ati ndamahoro ariko simeze neza Eliya agaragaza inzara kwashonje abwira umupfakazi ati wamfungurira kwashonje umupfakazi ati mfite akafu gakeya cyane n'utuvuta duke cyane hanyuma nkarya nkagacumba nkakavuga jyewe n'umwana wanjye hanyuma twarayiza tukipfira Eliya ati n'ukuri burayi uwiteka mbabarira ukancumbira ukamvugire ntarye nimara kukarya nkurayiye ko Imana irasuka Imana nkorera irasuka ifu ntuzigera ubura ifu uzajya ugurisha amafu abantu bose uzabaha amafu ugurishe uhunike amavuta ntazigera abura iwawe hanyuma umugore arabikora umugore Bibiliya ivuga ko yahise abikora acumba ku gatsima aravuga ati reka nanjye pimi iyo mana ya Eliya mbaze nyirebe afite imandwa 11 yitwa Nyirakagenza Nyirakagenza ni imandwa yo guharara aha agahora buri munsi azenguruka azenguruka yakumva jyewe akankenera wowe akabara gutaya yakumva wowe akabara gutaya akajya kuri pasi uwo muntu rero ahora buri munsi nimwe kuragura ahora buri munsi ari mu mwaka wa mbere kandi ibyo akoze imikoro yose abona zeri ifite amatwi buri munsi kubera Nyirakagenza zeri ifite amatwi ahora buri munsi ari aho ngaho ameze nk'uruvu mama ngende mama ndo niyo mpamvu byari barusukuma gutya bari bavuga mama kuko bari uzi ko niba wagira ahantu biri bize kuruvuna guhindura isi rero icyo navuga Bishop Gatera kwa muganga iyo bakubajije bati ubwishingizi ni ubuhe mini mituweli bandika ko ari mituweli ubwishingizi bwawe kugira ngo ukurikiranwe nta kintu insurance runaka niba uri umukozi wa leta niba uri umukozi w'ikigo runaka cy'imishinga runaka baragushyize mu bwishingizi bwo kwivuza urabigaragaza noneho niba nta bwishingizi ufite bandika ko nta bwishingizi ufite urariha 100% none se ni gute umuntu abasha kuza ahubwo
nubwo ahubwo nta nubwo utaha udasize indangamuntu indangamuntu urayisiga kandi kigenderwa pasi ibyo byose nukuri kubera ko nabivyo babakora ntago bimanuka mwijuru iyi mitiragurwa abakozi barahembwa hanyuma wajya kureba gasanga twebwe usibye wenda shitani irimo kwandarika itorero ariko ubundi itorero a ribanza mbere y'ubwami nshingiye kuri bibiliya urumva abatambyi ni bajyaga bimika ubwami uri ku muntu witwa Abiya umusaza witwa Ahiya ntabwo yarageze mu gihe cyo kutabona ariko yari yaramuhanuriye kazaba umwami birangije akimara kuba umwami aragenda yigira kubakira ibigirwamana cyagiye yubakiraga ibigirwamana rero yaje kugira ikibazo umwana wararwara aza kwibuka nanjye hari abantu nyasengera bagashaka abagabo hanyuma akabaranyibagiwe yaza akamara amezi atandatu ataratwita akongera akanyibuka yakongera akabyara yamara kubyara akongera akamara umwaka atari yampamagara umwana akarwara yarwara akongera ni ukuvuga hari abantu bahamagara abakozi b'Imana babashakaho ibisubizo kandi uzakubeshya ngo arigererayo uri muranyumva neza azasoma Abaheburayo 10:8 guhera ku murongo wa gatatu yemera bibiliya haravuga ngo kuko umutambyi wese ashyirwaho gutanga amaturo no gutamba ibitambo nk'uko imirimo abo bakora ni igishushanyo n'igicucu cy'ibyo mu ijuru uri muranyumva neza ikindi cya kabiri iyo umuntu aje neza ahura n'igitangaza iyo umuntu aje nabi ahura n'ibibazo niyo mpamvu tugomba guhangara gutesha agaciro imbaraga zo kutumvira ijambo ry'Imana ikindi cya kabiri iyo utarimo kumvira ijambo ry'Imana umeze nk'unywa imiti nabi ushobora no kugenda niyo miti wera ukayitanga nayo amafaranga yose ukayatanga warangiza ukagenda imiti baguhaye ukayinywa nabi inyweye nabi rero urwara indwara duburi iyije ikagaruka iza noneho iyo miti igikatu niyo mpamvu rero n'abakristo bafite indwara z'igikatu mu by'umwuka kubera iki bahora bavangavanga gahunda yo kumva ijambo ry'Imana bararyumva ariko ntibumvira hari umugabo wavuze ngo mubihorere ngo nta kibazo dufite kuko n'abariya nabo n'abacu ngo kubera ko ibyo babwirwa ntibabyumva ngo ariko twebwe ibyo tubwirwa tugira gute turabyumva kugira ngo umuntu aguterereze ihembe pasi anyura muri kondisiyo kandi akazubahiriza ariko abakristo kugira ngo babohoke ntagubahiriza ijambo ry'Imana niyo atanze n'iryo turo ry'uvuga noneho hakaba n'indi turo rya kabiri yego ryitwa iryo guhatwa muri Zaburi 9:9 haravuga ngo Uwiteka azabera umuntu uhatwa igihome kirekire kimukingira mu gihe cy'amakuba ngira ngo sinzi n'ikindi niba hari ikindi mwambaza kuko umunsi wo kwigisha nzaba gutegura ariko uyu munsi ni kuganira kugira ngo mumbaze ibibazo iyo ndimo mvuga ku mandwa rero ngo ni mandwa zingahunda ni mandwa 18 ni mandwa nyuma yitwa Kibungo Kibungo y'iwanyu simbizi Kibungo y'iwanyu yitwa Kibungo amazina ukore 18 ntabwo zose nazivuga uyu munsi nzazitegura ko amazina yazo kuzivuga ntabwo uyu munsi ndi buzivuge zose ariko cyane cyane iyo muhuye n'abantu bwa mbere mvuga 5 cyangwa 6 iya mbere yitwa Binego Binego bya Kajumba niyo mandwa itera ubwicanyi buriya niyo yagiye ituma usanga igihe cyose twe twagiyeyo narwanye nayo muri 1996 nibwo Imana yambwiye ngo ntabwo igihugu cy'u Rwanda kizongera kumenekamo amaraso mu buryo bw'ingoma y'ubwami uranyumva neza ariko ubundi nta bwami namwe bw'u Rwanda bupfa mu myaka 400 bwigeze buvanwaho hatabaye amaraso hatabaye intambara abami bagapfa abandi bagahunga imandwa ebyiri Binego na Nyirasafari ya 16 ni mandwa y'ukuzerera buriya yafasha abanyarwanda cyane kwitwa impunzi guhora bazere bava mu bihugu bajya mu bindi bakaba bakarira amaguru ni mandwa ya Nyirasafari yabaga yabokamye Nyirasafari mandwa yitwa gutyo yaturutse Karagwe hanyuma iya Binego ni mandwa yo kuvusha amaraso hanyuma Binego akorana n'irindi shami nanone ry'imandwa ya mbere bigendana yitwa Rukarabankaba Rukarabankaba buriya niyo ituma abantu batwitinda bakazivanamo uri muranyumva neza ndabona yo gukuramo inda hanyuma rero hakaba imandwa y'indi ya kabiri yitwa Nyabirungu bya bugaragara Nyabirungu bya bigaragara Nyabirungu iyo ngiyo ni imandwa itera umwuka w'abagore kera bavuga ngo umukobwa ni w'umuryango iyo bita gukazana nicyo gihe yatangiriye batangira kujya bayiterekera ndetse umusobo ubukwe yamara ya mbere y'uko umuhungu we akubona akabanza akakubona akakugabira inka icyo gihe akabara gushimira urwo rwose umuryango wose ukagushima urumva wa muhungu yajya gupagasa akagusigira se cyangwa akagusigira muri umuntu cyangwa mukuru we ugasiga nta kibazo gihari iyo mandwa rero agendera akurikirana cyane kugera aho yageze aho noneho usanga abantu bageze naho barungura ba nyina na basi iyo mandwa rero igira igise igira umuvumo kugera ku gisekuru cy'igihumbi igisekuru cy'igihumbi
kugira ngo ibe yacika. Eh, nukuvuga ngo uyikata hakiri kare ku mwana utari warenze imyaka 18. Hanyuma ikindi cyakabiri. Hariho imandwa ya gatatu yitwa kagoro. Kagoro rero ni imandwa y'ibiyobyabwenge. Ihangana cyane n'abantu ku buryo umuntu yumva ashobora no kuba yamara kurya akumva atanyweye ibisindisha hari n'unywa bikeya cyangwa n'unywa byinshi ariko cyane cyane mu kontrola kuri wa muntu ushobora gufata n'agacupa gato gusa yego akabarasaze akabarasaze hariho nigeze guhamagara ari nyabugugu ari agiye gutayika abona ngo watashye ati nimo nati nahagurutse ndaje nyamara ngiye kumva numva ageze kuri nyirangarama aho abantu barimo kubaza imigati za keke ndavuga niyo yitwa ngo iki urumva imandwa yo kubeshya yitwa kagoro na wayiwe yasinze urumva yitwa kagoro yarasinze kugira ngo aze za kibungo yikataragira mu majyaru ajya mu majyaru ajya za ruhengeri yiba azi ko yateze imodoka itahi wacu urimo ranyumva neza iyo ni imandwa yitwa kagoro hanyuma kwibagirwaho wari ugiye oya iyo ni y'ubusinzi n'ibyo byabwenge ndavuga n'urugero natangaga hari ndi imandwa rero ya kane irimo gukontrola 98% z'abantu imandwa yitwa nkonjo nkonjo nyabakonjo yego ni imandwa y'inyatsi ibi byose aya mantu yo abayamazi yose ubona ariho ibyapa bya cyamunara bene byo bashingiye iyo mandwa yubatsiye ku miryango yabo niko bimeze nanjye riko imbyemera ibyo nkonjo nyabakonjo Honjo nyabakonjo niyo mandwa noneho iyo umuntu yifite wese agira abaperceptor batagaragara abasoresha baza gutwara amafaranga baza gutwara imitungo baza kwangiza mbese akoreshwa shobye kose agateza rwaserera hari ya 14 rero ubwo mvuze enye reka simbuke mvuge ya 14 ya 14 yo ni mandwa ya rurinda ifite rurinda rwa ruringabo ni mandwa iteza abantu kugumirwa igateza abantu gushakwa ingo zigasenyuka igateza abantu kutabyara urumva igateza abantu guha n'ikibazo gikomeye yego noneho iyo ngiyo nayo ni imandwa ikomeye hakaba indi itwa nyirakagenza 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 ni imandwa iterwa n'igikundiro vuba vuba ariko mukandi kabatera icyangiro umuntu wamubona umwe ugahita umukunda yego mwagenda na masaha 3 ukabonye ibintu bituma umwanga we kandi atabizi hakaba rero indi imandwa yitwa rutindangezi rutindangezi yo ni imandwa mbi cyane ni imandwa y'amahane ni imandwa y'abantu b'injajwa ni imandwa y'abantu basakuza bagashwana wa muntu uvuga uwo mwe kina bose akakivuga nabi ku buryo ibintu byose usanga bicaga cyanze urumva akaba atahangana no gutuka umugabo cyangwa na leta urumva babantu mu batuka ibihugu bahangana basebya leta bavuka mu gisekuru gifite imandwa yitwa rutindangezi rutindangezi ubu ngubu rero arahangara ukumva tutse na perezida kuko ya mandwa yamaze kumwuzura aba ari sharije cyane ku buryo aba ameze nk'ikihebe yanagujyana kurya iyo ngiyo yitwa rutindangezi ni rutindangezi ni izina rya Yesu rero indi mandwa rutindangezi fire mugasarwa yibebe ni igende mu izina rya Yesu ari yitwa mugasarwa yibebe mugasarwa yibebe rero ni mandwa y'uburyarya umuntu yifite araseka akagusekera neza akakubwira ibintu byose ariko ubu ngubu tukaba twicaye ngaha munakaza akatubwira murakora neza umeze gutya na gutya nyamara yamaze gutegura abantu baza kuturasa iyo ni imandwa itukaba perezida ikagira ubugambanyi urumva y'uburyarya ni imandwa n'umundi zirakurikirana iyo ngiyo ipfe mu izina rya Yesu rutindangezi na mugasarwa yibebe birakurikirana noneho rero biriya bintu mubona abantu bananiwe n'abana bagira imandwa yitwa impaca imacu urumva imandwa ya 10 abantu bananiwe n'urubyaro bahombwe akamubyara kumva rutwa n'utarabyaye niko biri navuga ngo imisi y'imiruka ababyeyi bazifuza ingumba kubera ko izo mandwa zirahari pe kandi none ikibazo gihari impamvu zasakaye zirimo gukora cyane kera babaga bazifite ntibogaga babaga bafite imisatsi y'ikaraze none ubu ngubu umuntu aratsa imodoka afite imandwa umuntu imandwa ikarya umuceri imandwa ikambara bubu imandwa ikajya muri biriga agakora yifite hari abajya bazi wanjye atwaye imodoka na musengero zatangira gusakuza mu gutaha bikamunanira akabanza mu mwanya akabanza akaruhuka kubera iki abafite imbaraga yamwicaye imyaka n'imyaka kandi ziriya mandwa zirabwagura zirabyara niyo mpamvu mu gitabo cy'imigani bice 13 22 haravuga ngo umuntu mwiza asiga umwandu ni umurage ngo uzagera kubuzukuru be uranyumva neza umuntu mwiza asiga umwandu n'umuntu mubi rero nawe asiga undi murage iryo jambo rero Mateo 12:35 Yesu yarabivuze yaravuze ngo umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye mu butunzi bwe bwiza n'umuntu mubi atanga ibibi abikuye mu butunzi bwe bubi 37 aravuga ngo kandi ndababwira yuko ijambo ryose ry'impfarusa abantu bavuga
bazaribazwa ku munsi w'amateka nuba ngo ibyo tuvuga byose tuba tuzabibazwa rero ubwo bihuye n'icyo waruvuze wakomereza aho ngaho ngira mukuru wanje umwe azi agira intoki zoroshye cyane inde gatete ukurikira kayitare wa maraso we intoki ze ntabwo zakira oya ntabwo zakira amazi gutya arayafataga ahita ayijugunya kuko yahita ameneka ariko giye nyafashe gutya uyasutseho ushobora kumara iminota 30 nayabumbye nta naduke kuko nzi kwakira urumva nzi kwakira ikindi cyakabiri hariho ituro rivuye no urubanza buri rya mukecuru wakiriye Eliya uriya mugore yatanze ituro rikubiyemo ibintu bitatu yego kuko ntabwo yari tanze rimwe yarakomeje aramugaburira hanyuma rero hari icyo bita Elisa Elisa yarashinzwe ibintu bibiri yego bura Elisa yakoze ibitangaza bikubye kabiri bya Eliya Eliya yakoze 7 Elisa akora 14 ariko Elisa yarafite ikintu gikomeye kuko yarafite impano imeze nka Yesu yaratuburaga Elisa Elisa yaratuburaga Elisa yatubuye ikintu gikomeye cyane ya mavuta ya mugore kandi Elisa yakoreshaga ubutware kavuga ngo akagutega amatwi akakumva yenda kuvuga ngo genda gutya izo ngorane ziri mu Bakristo rero kora ibi kora ibi kora Yesu nawe Maria icyagiye cyuko bwigarira n'icyo gitangaza cy'ambere yakoze yego guhindura amazi Elisa nawe yakoze igitangaza cyo guhindura iki guhindura kugira amavuta akaba menshi we yabikoze inshuro ebyiri Elisa hari n'ubundi yigeze gutubura imigati nawe mubami wa kabiri ibice bine murongo wa 43 oya hari n'ubuhanuzi yatanze bw'ibyo kurya ahanura umwami aravuga ati kubaho bigiye kubaho ariko we ntabwo uzabiryaho aha yes bivuga rero ngo yari afite imbaraga zo gukurura ibintu ikindi Elisa yafashe umunyu nama yafashe umunyu awushyira mu mazi aravuga ati nimunzanire umunyu nabwiye abantu ngo nige muhanuzi w'umunyu ku isi abantu baranseka barambaza bati umunyu wawukuye hehe biriya ni irindi somo ryo kwigisha ku Uwiteka Imana akorera mu byo yaremye Imana akorera mu byo yaremye muranyumva neza icyambere Elisa yakoresheje icyo nzari kivugaho nigisha abantu gusengera hari abantu usanga bavuga ngo buriya ngo amavuta ngo amazi ugasanga hari abantu babikomanta ariko bibiri ivuga ibintu bibiri amavuta yavuga muri Mariko 6:12 haravuga ngo nuko baragenda bigisha abantu benshi bihana ibyaha ngo birukana abadayimoni benshi ngo basengera ngo basiga amavuta abarwayi benshi barakira iyo somye bibiri y'ikirundi iravuga ngo ni amavuta Elayo amavuta Elayo y'icyongereza n'igifaransa n'izindi ndimi zivuga amavuta Elayo zivuga n'ubwoko bwayo na Yohana 12:3 havuga ngo amavuta Maria afata amavuta yo mu gati kitwa Narada ayagura ahumura neza igiciro cyinshi ayashyira ko ayasiga ku birenge bya Yesu abagore bo abagore bumva kurusha abagabo buriya abagabo bagira ibintu bibiri iyo abantu bize ibintu bya siyansi abagore ni mwuba ako abagabo bafite igitwe kinini bakagira n'ikinwa kinini abagore bakagira ibitwe binini bakagira n'igitima kinini nuko uvuga bumva cyane ariko abagabo bazi kuvuga bagatera imitoma bakagira n'igitwe kivamo ibintu bavidura babwira abantu yego nako none abagore bo bumva cyane kandi bakanakora burya baragerageza baragerageza niyo mpamvu uzasanga umuvuga butumwa mavuta abantu batajya kuvuga ko abagore bamugendaho ko abakobwa bahamagara cyane nkanjye mpamagarwa n'abakobwa nk'igihumbi n'abagore hanyuma nkanamagarwa n'ibigabo nka bitanu wambaye inzobe ntafu hakandi nyindese wambaye inzobe umugore wanjye ntabwo ibyo byitayeho afite impano ye nanjye mfite iyanjye uranyumva neza ibyo rero ntabwo hari ibintu bitajya bivanga afite impano ye nanjye mfite iyanjye impano rero ntabwo kandi ziruzuzanya kandi zirubaka ibintu byose uranyumva neza amasengesho ntago ari tombora amasengesho biterwa nuko tuvuge urugero uko twigisha abantu hari umuntu wambwiye ati jyewe niyo ntayi nagera kwa muganga ndimo njyayo indwara itagira gucika intege kuko mba nizeye ko ngiye ahantu kibazo kiri bukemuke noneho ikindi cya kabiri ntabwo amasengesho agira puissance n'indi mu gukiza indwara ahubwo kwizera niko kugira puissance kabisa amasengesho agira 10% no kwizera kugira 10% ibiganiro bikagira 80% nibyo bita deliverance kuko deliverance igira ibice bine kwigisha umuntu kubohoka bigira ibice bine icya mbere ni ukwakira imbabazi no kuzitanga icya kabiri ni ukumenya agaciro gishobora kumpamagara ukambwira nko kubaza se ubundi uteye ute ikirenge cyawe n'igito cyangwa n'ikinini urabyibushye cyangwa urananutse uranyumva neza uri muremure cyangwa uri mugufi kuko reka mbabwize ukuri buri mwuka buriya dayimoni irwanya umuhinzi ntabwo ari irwanya umupolisi dayimoni irwanya umucuruzi ntabwo ari irwanya umunyepolitiki yego muno muranyumva neza buri wese agira dayimoni imurwanya buri wese akagira amavuta amukoreramo uranyumva neza ni ukuvuga rero niba njye ntuye ikabarondo hari umudayimoni witwa ibirondo
ibirondo nizamu bajyaga bakana kera yego abantu bajyaga bambara bajya guterekera no kubandwa batari batagira kugira imyenda noneho igihe kimwe baza kubihashira babura babitwara hari rugamba birahaborera bahitika barundo aho ibirondo byabaga hari umudayimoni rero hari utajya utuma umuntu ugiye wese umaze kubona amafaranga ari mu kakagi Kigali uhagumye nawe arakira mu buryo bufatika ariko ku mutima akomeza akaba umutindi akajya rya ibiryo bitari imyo mavuta uranyumva neza hari umudayimoni uzareba urugero hari igihe umuntu ashobora kuba araho ngaho atari yabona amafaranga yo kugura amavuta atari yabona amafaranga yo kugura isukari uranyumva neza buriya hari imandwa uranyumva hari imandwa ibuza abantu kurya ibyiza cyane cyane iyo mandwa igatera abantu indwara buriya abadayimoni ba diabe ikintu cyose kikubuza kurya umunyu kunywa isukari kiba gikoboka ku badayimoni nubwo bavuga ngo ni indwara kronike zitandura ariko ziba zandura mu buryo spirituel kuko tuba tuzirukana zigakira tuba tuzirukana zikagira gute zikava ku bantu ziva ku bantu gute kandi ari indwara zidakira mu gihe cya covid itariki 14 z'ukwa gatatu nibwo twumvise itangazo abapastori amatora arahagaze kubera covid hanyuma cya kabiri nibikorwa bikusanye bihagaze n'abanyeshuri baratashye mureke ababwire ibyambayeho umuntu yahise ampamagara wo muri Sweden arambwira mushumba ni Karame nshingiye ko rero wowe nta kindi kintu ukora wakoraga umurimo w'Imana none bwo birahagaze mugiye kuma mu rugo none nkoherereje amafaranga yo kugufasha gukora akadepo mu rugo ampa 300,000 by'u Rwanda undi musaza wo muri Amerika anyoherereza $100,000 nawe yo kurya undi mama anyoherereza amayero 150 mu Bubiligi yego aba mafaranga ageze ku 500,000 n'ayandi birangije ndyamye nijoro numva ubwana burimo burarira mbona abantu barimo barapfa hambira imigozi munda mpita mbyuka mu gitondo ndagenda ayo mafaranga yose nyagura umuceri nyagura isukari nyagura ibishyimbo nyagura amavuta nyagura impungure ndabigabagabanya mpamagara ubuyobozi ndabwira njyewe ndashaka gufasha abantu umurenge wa Kabarondo wacu mu kagari k'iwacu umurenge wacu barabizi yego birangije oya nange ndabizi sigane ibiceri 540 mpamagara mukuru wanjye kayitera ubwo nasha nari mfite udufaranga rero n'Imana ntegetse kutugaburira abantu sigaranye 540 uzi ukuntu yashubije yaramwe ngo nayo saa yawe 540 saa yawe najyana nanyagura umbunyi nyawe nkuha abandi bantu ndangije mureke mbamenere ibanga kuva uwo munsi niyo nabaga ndi mu rugo nshaka kujya ku isambu nshaka kujya mu mujyi gatoya nshaka kuvika abantu n'ingika yonza nkabwira umushoferi ngo vaye intware nkatsa akamodoka ntago abapolisi bafataga baravuga ngo umushumba agiye gufasha abantu ikindi kugeza n'uyu munsi ikindi uramuranyumva neza twigeze kujya ikarago na Bishop Gatera muri Tanzania ndi kumwe n'umwana n'umusore witwa Richard umuhungu wa Pastor Kayitare uyamubereye se wabo noneho turagenda nige nagiye ntwaye ndagira ahantu ngasimburana na Richard gutwara iyo modoka ni modoka ya Bishop Gatera ya Land Rover Jeep turagenda ariko ngeze ahantu ngeze mu mujyi wa Karagwe tugeze ahantu bita mu Rushaka mbwira Bishop Gatera ndabwira Bishop Gatera ko numva umwuka undimo numva umwuka w'Imana avuganye ahamanye nanjye kwa hantu tugiye nta nyungu turi buhakure arambwira tuva rero nkubwire aha tugiye nta nyungu turi buhakure ariko Imana ihafite inyungu twebwe nta nyungu turi bugire ariko Imana iri bubona inyungu kandi dusubira iwacu mu Rwanda tuzabona inyungu ikomeye cyane kurushaho none turagenda tubwiriza ubutumwa tukajya ku rugo ku rundi mu byaro bya Karagwe tukagira nyuma tuza gukora igiterane twagikoze harya iminsi nka Bishop n'itanu twagikoze iminsi itanu none ku munsi wa nyuma batugaburiye nabi twaraye nabi ku buryo hari umunsi twararaga mu byaro imodoka tukayicisha mu bigunda mu mashyamba intozi zikadufata n'inzukira turara ku myatsi umwe bateka ibishyimbo babitetse abajyamo inzukira barabishyushya nazo zirapfa kuko njye ntareba aba baryaga bajogora kugira ngo za ntozi za minzukira batazirya hanyuma njyewe nazo nkajya nzikocora urayumva neza noneho tugiye kubwiriza njyewe sinabwiriza uwo munsi ndavuga ngo Richard Claude Tesiri mwarimwe mubwiriza umwe yabwirizaga mu Kinyarwanda uri mu Giswahili basemura abahungu ndabwandisha mwaraye muri inzuki none mwaraye muri inzuki intozi twaturishije umunsi ndibabwira narabwirije abantu batanga inka zigeze kuri zirindwi ariko twavuyeyo harya baduhaye 470 by'abatanzania 40 inka zirindwi 40 nziza cyane twari bane babahaye 40 atana bageze mu Rushaka inka zirindwi narabwirije abantu batanga inka zirindwi barazizana bazishyiraho bazishyiraho urumva
bazana inka zirindwi n'amaturo batangaga muri iyo minsi tubwiriza ndakubwiza ukuri baduha ibihumbi 40 ndavuga bishop katye by'amashiringi yatanze by'amashiringi nta n'ibihumbi 20 by'u Rwanda birimo nta n'ibihumbi 18 by'u Rwanda birimo abantu bari muze kutwumva kandi bishop batese twari twanguye sasa y'umujana 40 abantu bari baza kutwara abantu baza kuva bari baza kutuvugira bati none se ubundi mwabaga mugiye gukorera amafaranga iyo ndavuga ngo yego ni ibintu bibiri kubwiriza ubutumwa abantu bakihana no kujya gunatwe tugire gute tubone umugisha kandi kindi cyakabiri iyo ujya ahantu cyangwa ukabwiriza umuntu cyangwa mukagana ntagire icyo gukorera ahabonye umugisha igice tuvuge urugero muganirije jewe niyo nawe cyo naba nakubwiye ntugire icyo ukora ushobora gukira indwara ariko ntiwabona umugisha kandi mu mugisha harimo no gukira indwara ahubwo ushobora kugira gutyo koroherwa kugira ngo Imana inyubahishe nitahire namara gutahuka rembo kubera iki nakoze ibyo nkora wowe ntiwakoze ibyo ukora kubera icyo muzambwira nkitazure cyane kirimo kiganiro cyagutse cyane nivugeho nibyanditswe byera genda nshaka ko dusoza ariko gere dusoza uza abantu Imana yabwiye ngo bazabona umugisha ku Rode eh cyane uza abantu Imana yabwiye mu masengesho ngo nguhaye umugisha ariko ikibazo gihari kubona umugisha umuntu awubona ntabwo umugisha wiye ntabwo umuntu ntabwo ushobora kuza ukambwira ngo ngewe ngo bishop ngo ndwaye umutwe okay zana urutwe ngo usengere mwiza rya twizera ati dayiboni utera umutwe uwo mwanya mu minota 15 Imana iranyubahisha ntahe uri muzima utangiye ubuhamya iminota mikeya ariko nibagaruka baraza n'abadayimoni barindwi ibyanyuma bibe bikurusha ibya mbere kubera iki protection y'imbaraga z'amasengesho n'ituro ntabwo wahaye agaciro reka dusaba abantu rero gye numva nasaba abantu bajye bamenya agaciro ku muntu w'Imana kuko kujya ku muntu w'Imana umugaragu wa Sauli yaravuze ati turajya ku muntu w'Imana ntacyo tumushyiriye mugaragu Sauli avuga ati Sauli yaravuze turajya ku muntu w'Imana ntacyo tumushyiriye mugaragu aravuga ati mu mufuka wanjye harimo kimwe cya kane cya shekeli hanyuma Elisa umugore w'umushure mu kazi yafataga Elisa akamufata neza akamuherekeza neza bigera naho amwubakira icyumba mu rugo rwiwe bubaka icyuma cyo hejuru n'umugabo we hanyuma Imana Elisa kubera urukundo yagiriye urwo rugo aravuga abaza umugaragu we Gehazi na Mose ariko urugo duhora tuzamo sindabona umwana atamba muri urugo urugo ntabagira abana ntibagira abana Gehazi aravuga ati databuja usibye n'umwana w'umukobwa nta n'umwana w'umuhungu bagira hanyuma Elisa ahamagaza umugore aramaze ati urashaka ko ngusabira ku mana ikaguza n'umwami w'iki gihugu cyangwa ngusabire ku mana iguhuza n'umukuru w'ingabo umugore atoreka da ndashaka kwigumira mu bacu urashaka ko ngusabira Imana iki Gehazi databuja nta mwana urugo rugira ati ya nta mwana bagira Elisa arangije aravuga ati umwaka utaha igisa nk'iki nshingiye ko wanyubahishije nshingiye ko wampaye agaciro umwaka utawuza ufite umwana rero reka tubwire abantu ngo se Claude mbere yuko dusuza wagira ngo Dorokasi yakijwe n'amasengesho yakijwe n'imirimo amakanzu uranyumva neza genda nshaka ko dusoreza kuri kino kintu hari abantu badukurikiye mu buryo butandukanye bumvishe izo mandwa bagiye usobanura mu byo runaka bakiyumvamo kuko bavuze ati yenda Pastor Claude izi mandwa zibariho ntago biterwa n'ibyaha by'umuntu ntibiterwa n'ibyaha by'umuntu biterwa na source isoko hari n'imbaraga ifata umuntu ku gace atuye hari ahantu ushobora kujyana umuyobozi w'umurenge cyangwa w'akagari hakamunanira bakagira ngo nuko adakora cyangwa atazi politiki ahubwo hari imbaraga ifasha ku gace bajya bansanga ushobora kureba utyo ugasanga abakomanda baje ahantu hafi ya bose bakahava babafunze ugenda baraza nkabwira hano iwacu rero mumanze mu nsange mba mbirukana izo mbaraga muzarame kuko abantu batwumvishe izo karande zose ashobora kuba atari n'akabarondo genda ari n'ahandi ari no muri amerika yenda n'urugo amerika imandwa imandwa igenda muri amerika bicaranye nazo baraterwa barabize baravura cyane baravura cyane ariko hari abantu nk'igihumbi cyangwa ibihumbi n'ibihumbi bafite indwara nta muvuzi n'umwe nta mashini n'imwe yayibona kandi agakomeza akababara amagufwa agakomeza akababara ibibazo yajya kwa muganga impamvu utabyara bagasanga ni normal urumva hari umudayimoni baradukurikiye kano kanya bati izo mandwa zabasha kumvaho iyo karande yabasha kumvaho kuko gire ngo abantu benshi cyane bagorwa na karande kuri twabagorwa yenda n'ubuzima barimo uyu munsi cyangwa se n'ibyo bagenda banyuramo akenshi izo karande zabo wavuka ngo ibyo bisekuru zajya tuya hanga yigize hangaha ibyo bintu byose aka kanya hari amahirwe yuko abo bantu babasha gukira kuko amaze gusobanukirwa n'icyo bita ituro n'uko umuntu ashobora kuba yakira kugira ngo akire ariko abone n'umugisha muri rusange iyo umuntu ari muri Kristo abaye icyari mu gishya kuba muri Kristo rero ni ukuba mu ijambo nta kindi ni ukubahiriza
aya magambo turimo tuvuga icyambere ni bivuze ngo umwami Yesu urambabariye imbabazi z'Imana ko zakujeho kabuvuga ngo Yesu yaje kubabarira ibyaha kandi koko nibyo yabaye igitambo cy'ibyaha ariko kira kitu kingine cyote ikindi kintu cyose gikenera sacrifice igikorera igitambo gikenera ikindi cyari cyo cyose nta kindi kintu na kimwe Imana itanga kidakorewe yaba amavuta burahara amavuta ne urumva aya mavuta akomeye cyane Elisa ari amavuta ya mbere hari amavuta yo kumurikirwa yaba abakobwa batanu ya hari amavuta y'umugisha Elisa yahaye wa mukecuru urumva hari namavuta rero y'icyubahiro urumva none se ubugewe gatera utabona nayobora ntabantu n'ubu ngumu mu ndeke nge kwigisha barantegereje mu rusengero urakoze cyane Imana igumukije kandi bashimye cyane abantu babanye natwe by'umwihariko abantu bashaka kubona nagira ngo bahereze umurongo wa telefone mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba bakubona mu gihe runaka kugira ngo mwifatikanye no mu bindi bihe bitandukanye nda biruta ibyo tugira nyanga amen telefone yanjye inkoresha kuri WhatsApp Plus 50 42 82 mirongo ine na gatatu mirongo itandatu na kabiri mirongo inani iyo hanyuma ngire ndi telefone ntoya hano mu rugo mba ngendana hafi na hafi ni 0786 4645 35 35 iyo ndiyo yahagije kuba iranitaba iritaba ika byose irabikora hanyuma nange wanyenera ni Plus 50 42 yego 51 15 97 kandi kurikirana Impanuro TV ukore subscribe hanyuma hirya gato kanda hirya gato muri utwo tuntu dutatu zamuka kanda hejuru mukazogera ujye hirya ukore aho bita like hari igikumwe urabubaye umuntu umwe mu Impanuro TV mu minsi ishize mbere ko dusoza aha hari mama wampamagaye muri Amerika yari afite umugabo w'umuzungu arwaye gususumira yego turimo dusenga ndamubwira ngo waruzi ko washatse umugabo no murundi kazi wa mudamu waruzi ko washatse umugabo ufite za diamond ati none nkora iki ndamubwira uko abigenza ubarashiba imana hanyuma muri iyi minsi yampamagara afite muri umuntu w'urwayi uri mu bubirigi yari arwaye indwara eshanu harimo na covid na kanseri na sida n'ibindi turimo dusenga yabikiriye rimwe hari undi twasengeye nawe yari afite kanseri sida yenda covid na iranakira nena yewe pass bitangaza imana yabikora nge mu mpano z'iby'imana yagiye inkorera iyo witwaye neza nge witwaye neza ukumvira ijambo ry'imana kunganira 80% hanyuma amasengesho y'imana yampaye ni ubutware iyo rero umaze kubyumva neza ndabarahiza imana ihoraho maze gushyingira abakobwa bafite imyaka za 48 nta n'umuntu n'ejo bundi kuri 27 nashyingiye umumama ufite imyaka umukobwa ufite imyaka 46 ndabwira mu rusengero ngo natabyara muzamenye ko ntasenga ntabwo n'umunsi n'umwe ntabwo ndasezeranye umukobwa ngabure kubyara ikindi cya kabiri bafite 80 bafite 50 bafite 100 Imana yaramwiye ngo umutari wagira imyaka 60 wese ari ku isoko oya ni kirya muri Imana ndavuga wese ari ku isoko hanyuma pasi reka dubwire abantu ngo ni Pastor Claude Imana ifite PS PS yo gukira sida PS yo kubyara PS yo kwakira PS yo kwishyura amadeni PS yo gukira buri kimwe cyose yo gukora ubukwe PS yo kubaka inzu ni nonaha ibyo byo bintu byose Imana ibikora nonaha ntabwo ari ejo bundi rero Imana yatanze matrix umubyeyi akabyara Imana yatumye Bishop Gatera sengera wabuze urushaka akabona urushako Imana yakoze ibitangaza rero we kurikira ikijambo rivuga duhamagare kuri izo nimero twatanze kuri screen kandi ukore subscribe urabubaye umwe kandi ikindi turi kuri Wellazi Hotel iri Remera hafi ya Grand Legacy Hotel munsi y'umuhanda uvuye uri mu mahanga gera ku kibuga cy'indege ubaze ngo Wellazi Hotel hanyuma pasi nikaze uhora uzukora ibiganiro hano haremewe kandi turakwemera mu izina rya Yesu Mana turagushimye mu izina rya Yesu uri mwiza urero urakiranuka tugushimye neza yawe imitima buri muntu wese buri mutima wose wakirira ijambo wakiriza impanuro wakiriye buri kintu cyose dusengeye Impanuro TV yabure wayivuzeho byinshi kuva kera wayivuzeho iterambere kuva kera Impanuro TV zaba televiziyo idasanzwe imitima y'abantu ikiriye ku Impanuro TV kandi abantu batanga ibitekerezo byabo buri muntu wese wifuza kubona iri jambo reka data twese ni mu buhore urakoze kubyumva no kubikora kameramani turamusengeye ahabwe umugisha uzamuri imbagoze izogure ya besi pasi turamusengeye wagure imbagoze kandi iki kinyamakuru ayoboye ucyagure rwose kigere kure buri muntu wese uzajya ukireba azajya yifuza kureba Impanuro TV
Bishop Gatera habwe umugisha nanye sabye umugisha kugenda abandi ntunsige ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen imana ibahe umugisha turishimye cyane kandi ibiganiro byacu byo nakagaruka mwibuke gukomeza kubana natwe rero aho muri hose mwibuke gukora subscribe kandi ibi biganiro bisangiza abandi haleluya ubahamagare kandi byinshi cyane basobanuze mu byo bugiye gutandukanye ahubwo pasi tubwira abantu ko bareba muri iki cyumweru cyiza ko bazakurikirana na wa muntu wa Imana nasengeye yari yapfuye Imana ikamuzura mukomeze kubarana Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.